Uraho neza. Aho reka turebere hamwe uburyo ki ushobora gutumizaho ibyo kurya bikakugeraho. Nimba wiriwe mu rugo ukaba udashaka guteka, ushobora gutumizaho ibyo kurya bakabikuzanira mu rugo, ushobora gutumizaho icyo kunywa cyangwa se n'ibindi bitewe na n'ibyo ngiye kwereka ino application ya Vuba Vuba ikora. Aho ushobora kuba uri no mu kazi udashaka guhaguruka ngo ukore ingendo cyangwa se udafite n'ahantu hafi ho kurira nyine wizeye cyangwa se bafite ibyo kurya wifuza, ushobora gutumizaho icyo kurya ushaka muri resitora runaka ushaka bakakikuzanira aho uherereye. Reka ntangire mbereka uburyo wakwinsitara ino application. Sorry gatoya, ya uratangira uza muri Play Store cyangwa Google Play, sinzi version ya Android ukoresha n'uburyo bayita store ya telefone yawe. Uratangira wandikamo vuba vuba, ukande search application ihitiza ngiyi ni iri ku mwanya wa mbere, ukayopeninga cyangwa ukayinstalinga. Ngiye kubera namaze kuyinstalinga barambwira kuyopeninga, nshobora kuyopeninga nyuze aha ariko nshobora no kuza nkayifungura nyine bisanzwe muri telefone. Application rero iyo imaze gufungura hano barahita bakwereka ko it detecting location ahantu iherereye. Baratangira bakwereka ibyo bafite bacuruza cyangwa se serivisi zabo. Hari Vuba Food, ni ibijyanye no kurya. Vuba Supermarket, kugura ikintu runaka giturutse muri supermarket. Hari Vuba Party, aho ushobora kuba ufite party wenda mu rugo ukaba wabahamagara bakakuzanira ibyo kunywa cyangwa se ibyo kurya. Hakaba na Vuba Pharma, ino ni ku bijyanye na farumasi cyangwa se by'ubuvuzi, ariko cyane cyane by'umwihariko muri iki gihe turimo cya COVID ino pandemic ya coronavirus ya COVID-19. So let's go, reka tujya kuri Vuba Food. Barakwereka za Zafran, Riders, Maison Fresh, bitewe na restaurant runaka ushaka gutumizaho icyo kurya cyangwa se icyo kunywa cyangwa se bitewe na komande n'ibyo bategura bafite kuri menu yabo, uraza ukabahitamo. Ushobora no kuyisacinga uhita ari kuyibona. Nk'urugero iyo ntabonaga muri ruriya rutonde nshobora gusacinga wenda Mr. Chips. Nshobora gusacinga Mr. Chips, ngiyi yaje. Nkajyamo nkareba muri menu yabo ni ibiki bafitemo. Bafitemo cheese pizza, ani muri mama pizza bafitemo cheese pizza, margherita, pepperoni, canadian, meat lovers, hawaiian n'izindi nyinshi. Bafitemo za burgers and fresh baked buns. Harimo ziri gutinda. Okay, za cheese burger, double cheese burger, n'izindi nyinshi zitandukanye. So waza nyine ukarebamo bitewe na komande runaka ushaka gutanga cyangwa icyo wifuza kurya. Bakagira n'ama fried chicken, harimo ama nuggets, harimo bites n'izindi nyinshi zitandukanye. Ugahitamo iyo runaka, iyo wifuza runaka iyo ushaka. Bakagiramo na fish and chips, bafite byinshi cyane nyine mwahitamo. Rero reka dukomeze turebe. Wenda umaze guhitamo icyo ushaka gufata, nimba tuvuge ni urugero ndashaka gufata wenda cheese pizza, wenda ndashaka gufata cheese pizza. Ndashaka ko banzanira imwe, ntabwo ari ebyiri. Iyo wongera umubare ugenda ukanda kano kamenyetso ko kongera cyangwa ukagabanya nyine umubare. Ok, ndi umwe, ndasaba imwe, ndabatumiye muze tuyisangire, ntabwo nayimara. Yes, iyo umaze kwadinga product kuri kadi uhita uzana kuri kadi. Iyo ukanze proceed to check out cyangwa se ushobora no kwadinga indi product hano, ushobora kwadingaho product hano. Ushobora kugira comment runaka uvuga cyangwa se ukavuga ati wenda ndayishaka imeze gutya na gutya, ibintu nk'ibyo. Iyo ibyo birangiye rero ukanda proceed to check out, bahita bakugeza ahantu ho guhitamo nyine location bayikuzanira. Ushobora kuba wenda ukunze gukoresha application uri ahantu, ushobora kuba uri hano ariko mu minota mike uteganya kuba uri ahandi. Ushyiramo location cyangwa ushaka ko babikuzaniraho, then ugakora proceed to check out. Noneho hano ugahitamo uburyo bwo kwishyura. Bafite uburyo bune bwo kwishyura, hari gukoresha cash on delivery, no kwishyura babikuzaniye.
kwishyura cash, hari gukoresha Visa or Mastercard. Na Mastercard ya ni nari amakadi ya ATM baguha, hari imibare yo ya Visa cyangwa se ya Mastercard, ni ibintu bimwe bisanzwe. Hari na Mobile Money Payment.